Umusaza yemwe, amvane muri geto, nambaraga ikanzu nziza, nkarya inyama nshaka, abana banjye bakambara neza, bagasa neza. None namubwira nkabona ari kwirebesha i Nyanza, ndajya ndamuta njye mu bandi bagabo barampa amafaranga. Mpamagara abana God have Aline! mercy upon us. Banguka no chérie. Ihute, nkubwire. Yesu we. Meze ute chou? Brent ari hese? Brent, wino. Shasigara uranshura. Mva rero mwabana. Muri kubona uru rugo, kiriya gisaza ntabwo kiri kuduhahira uko twajyaga, kandi tugomba kucyonka. Umva, cyajya kwica umuntu, cyakwiba, ibyo ntabwo Jesus! Sibyo? Jesus! Ehe, azajya ariba aduha amafaranga tujye gushopinga nk'abandi bakire bose. Si we wabyihaye? Uretse ubwo rero umugambi ni uwo mugiye kujya muvuga: "Papa, nkeneye iki?" Nawe: "Papa, nkeneye inkweto. Nabonye abandi bana bambaye inkweto za 15." Umva, ntabwo arajya araryama, tujye tutamutesha umutwe. Ngaho musubire gukina, hanze nyihamagare nyibwire ko dushaka no kurya. Muzehe, muzehe n'urugabo, umwanzara agashakana n'urusaza akiri muto koko. Muzehe se waheze, amasaha agageze he? Ntabwo nzi aho gageze. Ngwino hano rero, ndi kugushaka. Njegere nte? Vayo hano, ndi kugushaka. Ndaje. Wute ande, ntabwo nshatse ndeba. Ntabwo ndi umuntu uzi. Cicara hano mubwire ibyo nguhamagaye. Ugiye kuncomya. Ariko bakudubitse mu kiduki bagukura. Uri kwishenjura. None? Hewe. None? Mwanza agashakana n'umusaza. Ntabwo umuntu uzi. Ushoboye iki? Dore saa sita zirageze rero, nshaka ko Ntacyo turarya. nshoboye. Ushoboye iki se? Mwana wanjye, ntuza si yabyawe nani? Indesi ufite umwana, ngiye mfitanye nawe. Reba iyi nzu bari, ndeba, ongera umuhite akajisho. Sinagushatse, ntagushatse. You get it? Wanshatse ushaka, ariko njye sinari ngushaka, ni uko ari ubuzima wankuyemo. Sahira, nshaka kurya. Kura mu buhe muzima? Ubuzima sinagukuyemo. Uri mu Wa mugabo buzima we, nshaka ibiryo. bwiza, urancanga. Si wanyijeje ibitangaza se? Mbese ibitangaza mfite si ubibona? Nshaka ibiryo rero, kandi uyu munsi turarya ifi n'umuceri. Niko babimwe, ifi n'umuceri? Ifi n'umuceri. Uwica umuntu ugira ute, ibyo ntabwo bindeba. Niko mugore wa, nica umuntu kugira ngo urye amafi n'umuceri? Ifi n'umuceri. Ntabyo ndabona. Aho haguruka nyine ujya gushaka ibiryo. Njahe? Nta mafi ndabona, nta muceri ndabona, mugore wanje. Rero ubwo sese turyame. Umuceri se wajyaga wonyine? Umuceri. Rero ndi kukubwira. Ubwo muceri, gushaka amafi. Gushaka amafi Ayo nyine. mafi si ufite indobo? Indobo nje kuroba. Si ubundi hano hari iki ubundi? Usuke si utegeka. Nyajyaga iki se? Reba, ntangiye gushiraho. Gushyira susha nabi. Kandi naje mbyibushye. Kanihagurukirane ngendere uyu mugore wanjye, ntabwo namushobora. Umuntu uri kuvuga amafi n'intuza shini. Ugiye se none umbwiye? Ndigende. Unshubije ngo iki? Ngusubize iki? Ntabwo ndabona amafi. Ibyo Ntushaka ndabona ugiye. Ndajana ibyo, mugore wanjye. Ntazana iki se, ugira Ntuvuga iki? amafi. Si ngo hari impuhwe mfite. Wakwiba, wakwica umuntu, wajya kuroga, icyo mpfa ni ukurya. Mwiriwe. I don't want peace. I want problems always. This man. Kandi harimo intore nziza abarimu bagiye gusenga imana. Mana umfashe wajyana ibintu bisi umugore ntarashimara, ngiye kujyana ibintu binazashima zigende bapariye bagiye kuza ntadashima. I don't want peace. I want problems always. Niko bimeze n'abasambo barateye mu iyi minsi, ntawamenya bahejeje ibishyimbo. Uramatubiyi mbese ko nibahansanga bahansanze bambonera umuheto bampamiga bompaye, ariko wajyana utungutu umugore wanjye ariko Nyagasani ikimbabaje ni abana banjye, naho umugore we buriya ariko tumaze gukura da twana twanjye. Ko byarumbye rero ibishimo byanjye ndebe ukuntu bimeze. Ibishyimbo ko byarahanye baba barabihinze. Reka ndebe dutukuye mama. Umugore wanjye azana ku gasi yemwe aha tugiye kuwaje na tuno batancakiriramo kandi bamfashe banjirika ba. Wagira ngo banarabisoromaga Nyagasani. Aha nzasarura koko. Ye muntu wakoze muzeyi. Jesus! Jesus! God have mercy upon us. Jesus. Ukirengeye Nyagasani ikibaya kitagira n'abantu batabara abantu. Ibishyimbo byanjye abakozi bose Nyagasani we. Inkweto zanjye ziri zagize umuntu usanga ari kurira iki kibaya yanjye jyayo umusaza sha sana we aha ngaha mpanyereye nkenera mu giti cy'inezi. Arishima n'abana banjye hajya si babiri, ariko ndamutoroka we uyu mugore. You get it? Okay. If you don't get it, forget about it. Kibaye ikigo kiri kungwagwana. Madamu wanje mugore wawe. Kumpereza iki se mwibiri? Mvuye guhaha. Ntacozana nde. Cyo hasi maze abantu banje. Asa nibwo amafi nagutumye. Amafi niraguca abana birire dore bamerewe nabi. We Jesus. Ibisa ni ibiki? Naho mbikuye uji intambara mbonyeyo. Bari banyiciyeyo ariko hisha mu nzu si ngaho ngirira se abana banje bajye bategwa uzi agahaga nayo mpuye nako iyo mbivanye bari banyiciyeyo. Bakwicaho. Ibisi ni ibi. Nibyo kurya abana ba. Agasi ni amafi. Oya ni ibisimba. Ni inyama. Ni ibisimba nyoko nashyiramo isafuriya tujye durebaho n'inyenyeri. Iyo bakwica se aho. Banyiciyeyo nongerotse. Iyo bakwica se ibi ngibi ibi ni ibi. None nibiri ibi ngibi barabijya. Abantu kubigisha neza. Ibi barabijyaga. Mvuye guhaha. Babiteye gute? Urasogora do uragira gutya mwana wa. Endasha enda. Ahubwo mumfashe fata kano. Nafata kano mwana wanje. Ega namwe murakutuye ngo mujye ibisenyi ibi ngibi ni ibiryo. Ayineka nkabwe. Ubu si umugore iyo migabo ubora. Ubu sinje kwijyahura. Iyo migabo bagurukurahira. Mpaye igisheke. Inka siriye.